Itangiriro igice cya 4. Ibyerekeye Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo atwika Eva umugore w'inda, abyara Kayini, aravuga ati: "Mpeshejwe umuhungu n'Uwiteka." Arongera abyara Abeli murumuna wa Kayini. Abeli aba umwungeri w'intama, Kayini aba umuhinzi. Bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture Uwiteka. N'Abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati: "Ni iki kikurakaje, kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza, ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kubitegeka." Kayini abibwira Abeli murumuna we. Kandi bari mu gasozi, Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati: "Abeli murumuna wawe ari he?" Aramusubiza ati: "Ndabizi se? Ndi umurinzi wa murumuna wanjye?" Aramubaza ati: "Icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakirira ku butaka. Noneho uri ikivume, ubutaka bwanga, bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe, ukuboko kwawe kwavushije. Nuhinga ubutaka, uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo, uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi." Kayini abwira Uwiteka ati: "Igihano umpaye kiruta icyo nakwihanganira. Dore unyirukanye uyu munsi ku butaka, no mu maso hawe nzahahishwa. Nzaba igicamuke n'inzererezi mu isi, kandi uzambona wese azanyica." Uwiteka abwira Kayini ati: "Nicyo gituma uwica Kayini azabihorerwa karindwi." Kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatagira umubona akamwica. Urubyaro rwa Kayini. Nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka, atura mu gihugu cy'Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Kandi Kayini atwika umugore we inda, abyara Henoki, yubaka umudugudu awitirira umwana we Henoki. Henoki abyara Iradi, Iradi abyara Mehuyayeli, Mehuyayeli abyara Metushayeli, Metushayeli abyara Lameki. Lameki arongora abagore babiri, umwe yitwa Ada, undi yitwa Zira. Ada abyara Yabaru, abasekuruza b'abanyamahema baragira inka. Murumuna we yitwa Yubaru, aba sekuruza b'abacuranzi n'abavuza imyirongi. Na Zira abyara Tubarukayini, umucuzi w'ikintu cyose gikebeshwa cy'umuringa n'icyuma. Mushiki wa Tubarukayini yitwa Nama. Lameki abwira abagore be ati: "Ada na Zira, nimwumve ijwi ryanjye. Baka Lameki, nimutegere amatwi amagambo yanjye. Nishe umugabo muhora kunkomeretsa, nishe umusore muhora kuntera imibyimba. Niba Kayini azahorerwa karindwi, ni ukuri Lameki azahorerwa inshuro 77." Urubyaro rwa Seti. Adamu arongera atwika umugore we inda, abyara umuhungu amwita Seti, ati: "Nuko Imana ishumbushije urundi rubyaro mu cyimbo cya Abeli, kuko Kayini yamwishe." Na Seti abyara umuhungu amwita Enoshi. Icyo gihe abantu batangira kwambaza izina ry'Uwiteka.